Roki wagiye mu batemera Imana kuko hari n'ifoto yawe uri gusuzanya na wa mugore bavuga ko ari we nyirakuru w'aba Illuminati mabuja abona amafaranga usigaye ufite bikanya. Ese haba ari imbaraga y'umwijima yihishe inyuma y'agahiki k'ubutunzi butarondoreka butunzwe n'uyu musore? Iki ni ikibazo ushobora kuba waribajije nyuma yo kubona ifoto y'uyu musobanuzi wa filime uzwi nka Roki ari kumwe n'umwe mu bazwi nk'abakozi ba Sekibi. Uyu mukecuru yitwa Michelle Lami bita nyirakuru w'aba Illuminati. Uyu ibyamamare by'ibikomerezwa byo muri isi nzima bihindura umushyitsi imbere ye. Ko n'abakanya West n'abande bose baramwubaha. Bari hano bacira mu maso bakamusaba imbabazi ati mabuja tubabari. Bari hano baramutinya cyane. Nabonye video ari gucira ari hano mu maso. Akasaba imbabazi. Ndi hano bari bumusaba imbabazi ati mubyeyi imbabari. Kimwe mu bintu byatunguye bikanatangaza benshi ni amafoto n'amashusho agaragara ku mbuga nkoranyambaga za Roki bigaragaza Roki ari kumwe n'uwo mukecuru. Byongeyeho kandi akanakurikira Roki ku mbuga nkoranyambaga ze. Mbona umumabuja aramforowinze ndavuga nti ahe muntu ucira bari hano bagatuza bite mu borokes mbona n'utuntu twanye ariko turi posting. Ibyo byatumye uyu musore watinyutswe akanayobokwa n'ibiceri bya nyabyo atangira gutinywa na benshi, ndetse bamwe bakanagerageza kubwira inshuti ze za hafi kumugendera kure kuko ngo ashobora kuba akorana n'imbaraga z'umwijima. Oya wapi ngenemera Imana. Mu kiganiro yagiranye na MIE Empire yabishyizeho umucyo avuga ko nta yindi mikoranire igiye kure bafitanye ahubwo ko bahuriye muri Qatar ubwo yari masura mize y'abayisilamu. Mu kumubona asanga yari asanzwe amuzi ndetse yananamukozeho ibiganiro byinshi, niko kujya kumusuza barangije bafata ifoto bari kumwe. Ubwo Roki yapostingaga iyo foto kuri Instagram yavugishije benshi ndetse benshi bajya hatangirwa ibitekerezo bataginga uwo mukecuru. Birangira uwo mukecuru abonye Roki nk'umuntu udasanzwe, biza no kurangira amukurikiye kuri Instagram ye ndetse yatangira no kujya amwandikira. Nubwo bimeze bityo, Roki avuga ko gahunda ye ari ukumuhindura akamukura muri biriya bintu abamo. Gahunda no kumuhindura nkamukura muri biriya bintu abamo. Ese muza Yesu yaziye abanyabyaha ajyaje bazahindura. Oya byamugora. Nyuma ya byinshi akora bimwinjiriza akatubutse, Roki aherutse no gufungura iduka rikomeye ricuruza ibikoresho bya electronic rizwi nka Kimo Electronics. Ibintu birushaho gushimangira uburyo ari umusore wihagazeho ku ikofi. Kugira ngo urusheho kumva ibi neza, turagusubiza inyuma ho gato mu mezi make ashize ubwo buri kantu na buri nguni bakoreraga prank abastari batandukanye bababwira ko bahuye n'ikibazo gikomeye bityo ko babaguriza amafaranga. Mu gihe hari n'ababuraga 50,000 bageze kuri Roki ati intungore arabatarenze miliyoni 2. Halo Mukire wahora n'iki wo kabyarawe Bimeze bite se musaza? Shamwana narigize akabazo mwana hano kihuta nyine nuko nyine mba mvuga nti umwe mu bantu bihuta nshobora kwita mbariza udufaranga twihuse nshobora kuzasubiza ni wowe nyine ndavuga ngo byibuze wenda no mu ntambara zakubakuyemo na makeya. Nizere ko amafaranga atarengeje miliyoni 2 ariko nawe ntungore. Kubw'amahirwe mwana ngiye nishakira byibuze nk'agasensa gashyirishamo moteri yanjye iragonze y'imodoka. Nagira ikibazo ndaje nyabugabo. Bitunyuriza nimero de compte ya. Ariko si twirengagije ibyo byose, ubundi uyu Roki ni muntu ki? Mu by'ukuri ni ayahe mateka ye kuva mu buto bwe kugeza ku kwiyubaka kwe ahereye kuri zero, uyu munsi akaba yibitseho agatubutse.